ndabasohoje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe hari ukuntu uba ufite umuntu ukuba hafi ariko uburyo kubamo hafi ukabona ntabwo ari ubupfura ntabwo ari ukugira neza hari uko umuntu ashobora kugufasha abikuye ku mutima ko akunda umuntu avuga ati ndashaka kugufasha ibyo ni ibintu byumvikana ariko hari n'ubufasha umuntu aguha kubera yuko hari icyo wishyura ahangaha rero rimwe na rimwe ugasanga umuntu akuyemo n'ibindi bibazo cyane cyane hari abantu bakoresha izindi mbaraga noneho bene uyu muntu iyo agize ikintu aguha buri kintu cyose aguhaye kiba gifite ikigiherekeje ukibwira ko wenda n'urugero ashobora kuba akwishyuriye inzu agufashije mu bundi buryo utandukanye mu buzima busanzwe mu buryo bwo kubaho ugatekereza yuko birangiriye aho ngaho kumva bifite ikibiherekeje ni kwa kundi usanga wenda umuntu mwabanye neza nibyo ntaho habaveba nta n'uwabacira urubanza ariko ibyo wakuyemo ibyo wamukuyeho yego birahari ariko iyo ugiye no kureba neza usanga byaraherekejwe n'iyo mivumo kuko byanze bikunze hari umuntu uba mu buzima bwawe wenda afite undi bari kumwe ni ukuvuga ngo uko wa wundi bari kumwe mutaye amarira abaherekeza byanze bikunze kugeraho ingaruka noneho ugasanga ni za nyatsi cyangwa se n'ibindi bintu bitandukanye ahangaha iyo uri nk'umuntu w'umusore cyangwa se uri umukobwa niwe usanga gushaka ari ikibazo kubera iki niba ibyo bintu warabisigaranye iyo myaku n'izo karande n'iyo mivumo ivuye kuri wa muntu cyane ko bamwe bari n'intego yabo ari byo baba bashakaga ko babigusigira bo bagasigara bimereye neza ubuzima bwabo bugenda neza kugira ngo uzashake bikagorana wagira gutya ugiye no kuganira n'umukunzi bikajya bipfa utazi ikintu kibyishe wa muntu ntimukiri kumwe ndetse no mu rukundo bikanga rero ku bantu bagizweho ingaruka n'iki kintu kandi nzi yuko atari bakeya muzakoreshe ibi ngiye kubabwiraho ikindi biba byiza cyane ijana ku ijana iyo ibyo ugiye gukorera umuti ibyakugizeho ingaruka ubivamo kuko iyo bisubiyemo n'ubundi ni hahandi biba bisa naho uri gukandagira ahantu hasize irangi ry'umweru wakandagiye mu cyondo n'ubundi icyondo kirahajya ugasanga rya rangi ry'umweru rirahangije rero biba byiza iyo biretse burundu hamwe no gufashwa n'Imana birashoboka cyane ko ubushobozi bwa wa muntu cyangwa se ubufasha bwa wa muntu wabubura ubuzima bugakomeza gusa ntabwo bukomeza neza nyine nk'uko byari bimeze hari ibyo ubura ariko utagize ibyo wigomwa ntabwo ugira ibyo ugeraho iki ngiki ushaka kukivaho burundu uva muri biriya hanyuma rero ibyo tugiye gukoresha ni ibiki iyo ufashe amazi yo gukaraba niyo wayatereka wenda ari nka mu gitondo ukayashyiramo romari izi mbisi nizo nziza ariko nyine ku bafite ifu niyo bakoresha ugashyiramo n'umunyu wo mu nyanja tuvuge wenda niba ari nka litiro ebyiri ugashyiramo nk'utubuye nka turindwi tw'umunyu wo mu nyanja ariko tunini cyangwa se ugafata nko mu mitwe y'intoki uragereranya ntabwo bafata ikiyiko ngo basukemo kimwe cyangwa bingahe oya kuko umunyu si mwiza kuko umunyu iyo unakoreshejwe neza unoza uruhu cyane rwo mu maso cyangwa se n'ahandi cyane cyane uraho mu nyanja cyangwa se n'undi ariko gukoresha umunyu mwinshi n'ibibi ikindi ugashyiramo karafu niyo crudo girofle cyangwa se cloves mu cyongereza ziba mu isoko ahariho hose bacuruza ibirungo by'icyayi barazigira hanyuma y'amazi ukayatereka nk'isaha kugira ngo niba washyizemo bya bibabi bya romari ni rosemary mu cyongereza bibe bikora noneho ukayakaraba wayakaraba mu gitondo wayakaraba nijoro nta kibazo hanyuma ikindi kintu nijoro nujya kuryama ufata amazi ukayashyiramo umushengesha n'umunyu wo mu nyanja ukabikaraba ugiye kuryama n'ibingibi ushobora kubikora isaha ushakiye ariko ibingibi mbabwiye by'umushengesha n'amazi arimo umunyu wo mu nyanja
kubikaraba nijoro nibyo byiza cyane kuko umushengesha niwo feyidororiye mu gifaransa niwo beyirivuze mu cyongereza numwe ni kimwe mu bimera bihangana n'ibitongerano cyangwa se n'ibindi bitandukanye n'ibihuherano nk'ibyo byose hanyuma wamara kuyakaraba nijoro ubwo birumvikana ikoresheje ifu y'umushengesha urayungurura ushobora kuyateka cyangwa ukabishyiramo aho ubiteretse ahantu bikamara nk'isaha kugira ngo bikore ariko byiza kubitogosa iyi mvange nibura ukayikoresha ukwezi birafasha cyane ibi bintu muzabikoreshe nko ku muntu waguhaga ubufasha waguhaga amafaranga ubuzima ukabona butangiye kuzamba ubuzima buzasubira kuri gahunda umva ibintu birongera bigasubira kuri gahunda kongera nyine ukagenda ku murongo wawe pana wa wundi uguhayamya kuye